kuko ibirunga bisumba indi misozi niko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo. Kurikira amakuru kuri Energy Radio buri munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu saa moya za mu gitondo na saa kumi n'ebyiri z'umugoroba. Mwaramutse neza, saa moya zimaze kurengaho umunota umwe hano muri studio za Energy Radio, haba kuri 88 n'ibice 8, 90 n'ibice 3 ndetse n'ijana na 7 n'ibice 3. Uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye. Twe turi Energy Radio, radio y'icyitegererezo. Nge nitwe neza Leontine, na makuru by'umwihariko ari buze kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Umunsi w'ejo ku cyumweru mu ishuri rikuru rya gisirikare riri mu karere ka Musanze i Nyakinama hatangiye icyiciro cya 13 cy'imyitozo ihuriweho n'ingabo z'ibihugu biri mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Aho Minisitiri w'ingabo z'u Rwanda Juvenal Malizamunda yasabye abayitabiriye kubyaza umusaruro aya mahirwe yo kwigiranaho. Mu yandi makuru kandi by'umwihariko mu karere ka Musanze, hari bamwe mu batuye muri aka karere bagaragaza ko ngo amakimbirane yo mu miryango cyane cyane muri iyi minsi ari guturuka ku businzi bikaba intandaro y'igwingira ry'abana muri aka karere. Ubuyobozi buravuga iki kuri iki kibazo? Ibi byose muraza kubyumva muri aya makuru twabateguriye. Turi buze kugaruka ku nkuru zijyanye n'ubutabera, aho Kabuga Felicien uregwa ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi yasabye ku rubanza rwe ruhagarikwa akarekurwa. Hakurikiye iki? Muraza kubyumva muri aya makuru. Ntabwo tuguma mu Rwanda gusa, turi buze no kwerekeza hanze y'imipaka y'u Rwanda. Kuri ubu muri Uganda, Uganda ngo igiye kongera ingabo muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Ibi ni nyuma y'iki? Ni nyuma y'igitero cya ADF cyishe abanyeshuri 37. Naho Mario yashize ivuga ko isabye ko ingabo za Runi zitaha. Ibi ni ukubera iki? Nabyo turi buze kubigaruka mu makuru yacu ku buryo burambuye. Ni mu gihe Perezida Ramaphosa yasabye Vladimir Putin ko intambara yo muri Ukraine hagarara. Izi ni ingingo mu kanya gato na makuru ku buryo burambuye. Bahaye ikaze mwese muri amakuru twabateguriye muri iki gitondo ku buryo burambuye. Nabikomoje mu ngingo z'ingenzi. Muratwumvira ku mirongo yacu ya FM itandukanye, ariko mwatwumvira no kuri TuneIn cyangwa se mukatwumvira no ku rubuga rwacu rwa internet ari rwo www.energy.rw. Reka amakuru tuyahere mu Rwanda by'umwihariko tubabwire ko umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda RDF Brigadier General Ronald Rwivanga yatangaje ko u Rwanda rwakemuye mu buryo budasanzwe ikibazo cy'abari mu gisirikare cya ex-FAR cyari kimaze gutsindwa n'izari ingabo za RPA, aho bahurijwe mu ngabo zimwe kuko intego yari ukubaka ubumwe no kudaheza. Brigadier General Rwivanga ibi yabigarutseho ubwo yari mu nama yiga ku mahoro, umutekano n'ubutabera. Ni inama yateguwe na polisi y'igihugu. Inama yabereye i Musanze iracyaba, yahereye tariki 15. Yavuze ko iterabwoba n'ubuheza nguni buteza umutekano muke ari bimwe mu bibazo biteye inkeke ku mugabane wa Afurika, kandi umuzi wabyo ari imiyoborere mibi usanga idakemura ibibazo abaturage bafite cyane cyane urubyiruko ndetse no guheza za bamwe na bamwe. Avuga ko kugeza umugani wa Afurika ugarijwe n'ikibazo cy'iterabwoba n'ubuheza nguni by'umwihariko bw'imitwe ya Kiisilamu mu duce twa Sahel, Somalia, Mozambique ndetse n'ahandi. Gusa yitsa kukuba yitsa ku mahitamo yo gushyira RDF bamwe muri RDF abahoze bo muri ex-FAR, aho yavuze ko by'umwihariko hari zimwe mu ntego bari bahuriyeho cyane cyane kukubaka ubumwe ndetse no kudaheza muri rusange.
andi makuru nigeze nakomozaho mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yubakiyeho nababwiye ko ku munsi wejo ubu mu ishuri rikuru rya gisirikare riri mu karere ka Musanze Nyakinama ejo hatangirijwe ikicaro cya 13 cy'imyitozo ihuriweho n'ingabo z'ibihugu biri mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba aho ministre w'ingabo z'u Rwanda Juvenal Mariza Munda yasabye abayitabiriye kubyaza umusaruro aya mahirwe yo kwigiranaho muri rusange avuga ko bizabafasha kwiteza imbere Muyandi makuru twabateguriye nuko hari abatuye mu karere ka Musanze bagaragaza ko amakimbirane yo mu miryango cyane cyane aturuka ku businzi ngo arimwe mu ntandaro y'igwingira ry'abana muri aka karere ibintu bikomeje guteza ibibazo by'umutekano muke muri aka karere muri iyi minsi mugenzi wacu Valence Yagumimana yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye ugasanga ni abagore baba mubirirwa mu misururu bari kunywa habona igihe cyo gutekera n'umwana igikoma n'ababyeyi bo mu karere ka Musanze bagaragaza ko ibyo kurya muri aka karere bitabuze ahubwo kusanga hari imwe mu miryango ibana mu makimbirane by'umwihariko aturuka ku businzi ngo ibi bigatuma batabona umwanya wo kwita ku bana babo aba babyeyi bakagaragaza ko aya makimbirane yo mu miryango ari imwe mu ntandaro z'ikibazo cy'igwingira ry'abana by'umwihariko muri aka karere akenshi ababyeyi bakunda kutategura indyo yuzuye ariko ya makimbirane ubusinzi ibiyo bya bwenge gasanga umubyeyi akenshi agiye umubyeyi w'umumama akenshi ni bo bakagombese bibireba bose ariko umubyeyi w'umumama akenshi ni ubitegura nubwo umugabo yakagombye kumpa amafaranga ariko umubyeyi w'umumama ni ubitegura ugasanga ni abagore baba muntuza mubirirwa mu misururu bari kunywa habona igihe cyo gutekera n'umwana igikoma cyane kuko ababyeyi badafatanyije ngo babashe kubonera abana babo ifunguro rikwiye burya amakimbirane yaje mu rugo n'abana barangirika ntago babasha kubona ibyo bakwiye byabafasha gukura neza iyo ababyeyi batumvikana ni hahandi umwe azaterera iyo n'undi aterera iyo usanga abana babuzubitaho Ramuri Janvier ni umuyobozi w'akarere ka Musanze nawe ahamya ko amakimbirane yo mu miryango by'umwihariko aturuka ku businzi ngo ari imwe mu ntandaro z'ikibazo cy'igwingira ry'abana haracyari urugendo n'impamvu zibitera zigiye zitandukanye ntabwo navuga gusa ngo ni icyo ngicyo ndaruvuze cyuko abagabo babirwa mu nzoga bakaba mu businzi ubushobozi bwabonetse bw'umuryango bukajya mu nzoga nacyo cyaba ari kimwe ariko hari impamvu zigenda zitandukanye akomeza avuga ko kugira ngo ikibazo cy'igwingira muri aka karere gikemuke burundu ngo hagiye gukorwa ubukangurambaga bwihariye bwo kwigisha ababyeyi by'umwihariko ku bijyanye no gutegura indyo yuzuye na cyane ko ngo ibyo kurya muri aka karere bitabuze turabona ibijyanye n'imirire ubumenyi mu mirire nk'uko arubivuze ushobora kweza byinshi ushobora kweza ibitandukanye ariko uburyo ubitegura uburyo ubiteka ibyo bikaba ari ikibazo nibyo koko tujya tubona umubyeyi ugasanga ateguye ibiryo bya nimugoroba ubwo ni nabyo bazongera kurya ejo mu gitondo nibyo asigira abana bikonje umwana akabyirirwa mpaka nimugoroba umubyeyi akongera guteka nimugoroba urumva rero kandi nibyo yatetse ni ibihe ateka ibirayi agashyiramo ibishyimbo ibigori ibishyimbo gushyiramo za mboga gushyiramo bya bindi byose bishobora kunganira imirire kugira ngo umwana akure neza ubwo bumenyi turacyabubonamo icyuho ari naho turi gushyiramo imbaraga umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana Umutoni Gatsinzi Nadine avuga ko muri gahunda y'imyaka ibiri yo guhangana n'ikibazo cy'igwingira mu bana hazashyirwa imbaraga mu bukangurambaga ku ruhare rw'ababyeyi mu kwita ku bana muri gahunda y'imyaka ibiri harimo ubukangurambaga bwimbitse kandi noneho butareba gusa wenda ababyeyi b'abamama burareba ababyeyi bose harimo hazabamo na gahunda yihariye yo kwigisha abagabo ku kwita ku bana kandi nta n'ubwo no kubitaho gusa rye bavutse ariko n'umubyeyi igihe gitwitse umubyeyi akimara gusama na mbere yaho bakamenya ngo umubyeyi akeneye iki yitabwaho gute umwana igihe amaze kuvuga agomba kwitabwaho gute ndetse no kubibutsa cyane uruhare rw'ababyeyi mu mikurire y'umwana kuko uruhare rw'umubyeyi w'umugabo narwo ni ngombwa cyane iyo umubyeyi w'umugabo yitaye ku mwana n'umwana abasha gukora neza ku buryo bwuzuye hari inzego z'ubuyobozi busanzwe buhari dukomeza kwita kwibutsa ababyeyi yuko kwirinda amakimbirane kuko nk'uko twabivuze kare amakimbirane nacyo ni kimwe mu gituma umwana agwingira iyo umwana akurira mu makimbirane mu ntunganya zitarangira uwo mwana aragwingira niyo yaba afite ibyo kurya ariko atabaye mu buzima bwiza uwo mwana aragwingira ibyo rero ni ibintu bizagarukaho cyane mu rwego rw'ubukangurambaga mu mibare yagaragaje
bwagaragajwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwagaragaje ko aka karere kagabanije igipimo cy'imirire mibi n'igwingira kugera kuri 32 n'ibice bitandatu ku ijana kavuye kuri 45 n'ibice bitandatu ku ijana mu bushakashatsi bwari bwarakozwe muri 2020. Leta y'u Rwanda binyuze muri gahunda y'imbatura bukungu igaragaza ko yifuza ko ikigero cy'abana bafite imirire mibi kigomba kugabanuka kikagera kuri 19 ku ijana mu mwaka wa 2024. Valensa Gumimana, NH Radio, mu ntara y'Amajyaruguru. Valensi, reka tugushimire cyane, urakoze kuri iyo nkuru. N'amakuru ya NH Radio mukomeje gutega amatwi, mutwohereza ibitekerezo. Paji yacu ya Facebook irafunguye, cyangwa se kuri Twitter, cyangwa se munyure kuri account ya Instagram. Ku musozo w'amakuru ndibuze kuza kubinyuzamo amaso, hose ni NH Radio 82@8. Mbibutse ko mwatwumvira kuri FM cyangwa se kuri tuning, ndetse no ku rubuga rwacu rwa internet ni www.energy.rw. Twerekeje Inyabihu, ni mu burengerazuba bw'u Rwanda, aho association y'abashinwa mu Rwanda babinyujije muri ambasade ya Repubulika ya Rubanda y'Ubushinwa yageneye akarere ka Nyabihu nkwinga yo gufasha abagezweho ingaruka n'ibiza biherutse kwibasira intara y'Iburengerazuba ndetse n'intara y'Amajyaruguru. Mugenzi wacu Nkindi Patrick yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye. Iyi nkunga yashyikirijwe ikigo cy'amashuri cya Groupe Scolaire Saint Paul Rurembo mu rwego rwo gufasha abana biga kuri iri shuri gukomeza amasomo yabo nyuma y'ibiza byibasiye umurenge wa Rurembo iri shuri riherereyemo. Abarezi n'abanyeshuri bo ku kigo cy'ishuri cya Groupe Scolaire Saint Paul Rurembo bemeza ko iyi nkunga izatuma basubira mu buzima bwiza bw'ishuri. Amazina ni Mfitumukiza Marie Chantal, ni gasini ya 4 Help B. Umunyeshuri by'umwihariko wa Groupe Scolaire Saint Paul Rurembo, inkunga turayishimira cyane. Urebye mu mibereho kubera ibiza, abana bahuye n'ibiza cyane nkatwe, hari ubwo amakayi gagiye ugasanga nta kintu wakigiramo cyangwa se n'amakaramu kayabura, imyenda ukabona nta kintu wakambara, kuza ku ishuri bikaba imbogamizi. Ubwo ni ukuvuga ngo rero mbese byaraduhangayikishije cyane kandi dusubira n'inyuma. Hanyuma ibindi babahaye murabona bigiye kubafasha? Ibi baduhaye biradufasha cyane mu myigire, ndetse mbese ni mu bintu byinshi cyane. Mbo, bimwe mu bibazo byagaragaye nyuma y'uko ibiza biza hano, twagize abana bamwe bahuye n'ibyo biza by'umwihariko. Muri icyo gihe bari bari mu ibyo bibazo, kwiga urukumva ntabwo bitabiye ishuri neza. Ikindi biruze kudukemura dushingiye wenda ku nkunga duhawe, hari abana bamwe wasangaga kubona uburyo bwo kurya ku ishuri bibagora cyane, bikaba ngombwa ko bakenera ubufasha butandukanye buve mu muryango itandukanye cyangwa se mu bandi bantu ku giti cyabo. Ntekereza ko rero iyi nkunga duhawe by'umwihariko ibuze gufasha abana bose kuzafata ifunguro. Umuyobozi w'akarere ka Nyabihu, Madame Antoinette Mukandayisenga, yashimiye cyane ambasade ya Repubulika ya Rubanda y'Ubushinwa ku nkunga yageneye aka karere. Yemeza ko byose babikesha nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame uhora ushakira inshuti u Rwanda n'Abanyarwanda. No gushimira ambasaderi w'Ubushinwa mu Rwanda kuba baratekereje bakatekereza akarere kacu ka Nyabihu. Ibyo ngibyo hari ikintu cyinshi byerekana, hari benshi nanone bakabaye bifuza ko ariho bagiye ariko baje iwacu. Nkaba rero natwe haba mu bana ni batoya, ni ibintu byatanzwe cyane bigana muri social, bigana muri school feeding. Ubwo ngubwo hari ibyo ubuyobozi bwacu bwakoze butangira abana amafaranga yo kurya, ariko n'ibi ngibi birunganira. Murabumva hajemo toni zingahe z'umuceri, za kawunga, iz'ibishyimbo, ibindi bikoresho bitandukanye bifasha abana kwiga neza. Aho ngaho rero nkaba mpamya yuko muri cya gihe umuturage araba arimo yiyubaka neza, ibi ngibi bizaba byafashije, nta cyuho cyabayemo. Nicyo gushimira rero, turagira ngo dukomeze dushimire imiyoborere y'igihugu cyacu idushakira umubano. Kandi nshimire na Repubulika y'Ubushinwa ndetse by'umwihariko na ambasaderi w'Ubushinwa mu Rwanda kuba baje gutanga support no gusura abaturage bacu. Uhagarariye Repubulika y'u Rwanda y'Ubushinwa mu Rwanda, ambasaderi Wang Jiekun, yavuze ko u Rwanda ari inshuti nziza y'Ubushinwa, bityo ko baje gutera ingabo mu bitugu inshuti zabo. No, we stand together with all Rwanda friends. Abagizweho n'ingaruka z'ibiza, ni abavandimwe
na bashiki bacu kandi tuzirikana ko babuze byinshi. Rero twese twagerageje gushyira hamwe mu bufatanye na za guverinoma kugira ngo dutere inkunga iri shuri mu bijyanye no kuba twagarura uburezi kuri aba bana bagizweho ingaruka n'ibiza. Uko mbitekereza ndumva ko iyi nkunga izafasha aba baturage kongera kwiyubaka no kubaka uburezi kuri iki kigo mu gihe bagikomeza gushaka uko ubuzima bwasubira ku murongo. Abanyarwanda ni inshuti zacu. Inkunga yatanzwe igizwe n'ibiribwa birimo toni ebyiri z'umuceri, toni ebyiri z'ifu y'ibigori ndetse na toni imwe y'ibishyimbo. Harimo kandi ibikoresho nkenerwa by'isuku, amakayi, amakaramu, inkweto, udukapu tw'abanyeshuri n'abarimu ndetse na mudasobwa. Asosiyasiyo y'Abashinwa baba mu Rwanda niyo yagize igitekerezo cyo gutanga inkunga ku bagezweho n'ingaruka z'ibiza mu karere ka Nyabihu, ni nyuma y'uko Perezida wa Repubulika ya Rwanda y'Abashinwa Xi Jinping nawe yohereje Perezida Paul Kagame ubutumwa bwo kwihanganisha Abanyarwanda. Nkindi Patrick, Energy Radio mu karere ka Nyabihu. Hindi Patrick, reka tugushimire cyane. Tutarava Inyabihu, hari bamwe mu rubyiruko rwo muri aka karere ruvuga ko nyuma yo kwiga imyuga itandukanye by'umwihariko urubyiruko ruvuka mu miryango itishoboye muri aka karere rwahawe ibikoresho, ni ibikoresho ruvuga ko ngo bigiye kubafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Reka dutumire mugenzi wacu Pierre Bibindi. Bigiye kudufasha kwivana mu bukene. Imashini baduhaye igiye kudufasha kwiteza imbere. Ni urubyiruko ruvuka mu miryango itishoboye nk'uko amakuru yakusanyijwe n'akarere ka Nyabihu abigaragaza. Uru rubyiruko rwize ubwubatsi, gusudira, kudoda, ububaji n'ubukanishi mu gihe cy'amezi atandatu. Nyuma yo gusoza amasomo rukaba rwahawe ibikoresho n'akarere ka Nyabihu bizarufasha kwiteza imbere. Ndi mu wasoje amasomo y'imyuga bita short courses mu bana b'urubyiruko bafashwe mu miryango iciriritse mu by'ukuri kugira ngo bige imyuga barebe ko nabo bakiteza imbere bakava mu bukene bagafatanya n'abandi kubaka igihugu. Njyewe nize welding ibijyanye n'ubusuderi, mu by'ukuri ntabwo biba byoroshye nyine wenda nk'iyo wabaye mu muryango iciriritse utarabashije kwiga bakaza gufata ati genda ugiye kwiga imyuga, biba bigoye. Ariko bitewe n'icyo ushaka kugeraho nawe wiha intego ukagenda ukabikora ubikunze kugira ngo urebe ko nawe wakiteza imbere. Mu by'ukuri baduhaye poster sudi, baduha na ponces, ibikoresho tugomba kubikoresha dusudira inzugi, amadirishya, dukora n'ibisenge by'amazu. Muri makeya rwose ntabwo twavuga ko abasuderi badahari muri iki gihugu, ariko twe nk'abantu babyize babihuguriye mu gihe cy'amezi atandatu tugomba no gukora amadesign ari novo modeli ku buryo abandi batayakoze kujya twatsindira isoko ryo kuba twabona akazi kugira ngo twiteze imbere kurusha abandi basanzwe babikora. Bigiye kudufasha kwivana mu bukene, kwiteza imbere nk'urubyiruko ndetse n'imiryango dukomokamo, tukanatwe tukagerageza ko twabazamura nabo bagafatanya n'abandi mu kwiteza imbere. Muri make mvuka mu muryango utifashije, ariko kubera leta y'igihugu itureberera ikareba abana baba bacishije amashuri, niyo mpamvu bagiye bahitamo abo bana. Tujya kwiga amahugurwa y'igihe gitoya amara amezi atandatu, nkaba narahakuye ubumenyi nzajyana ku isoko ry'umurimo nkakora cyane ku buryo nanjye nzabasha gukura abandi batabashije kuza kwiga. Imashini baduhaye igiye kudufasha kwiteza imbere kuri twebwe ndetse no ku muryango tutabereye umuzigo igihugu cyacu. Ubwo yarushyikirizaga ibikoresho, umuyobozi w'akarere ka Nyabihu wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere Habana Bakize Jean Claude yavuze ko babikoze mu rwego rwo guteza imbere urubyiruko, arusaba gufata neza ibi bikoresho kandi bakabibyaza umusaruro. Murakoze. Ni gahunda ya leta yo guteza imbere abatishoboye kugira ngo mu by'ukuri nabo bagire intambwe batera ibaganisha ku bukire, bikaba ari gahunda mu by'ukuri yo guteza imbere urubyiruko. Hakaba hari igikorwa cya mbere cyo kugira ngo tumenye iyo miryango ifite urwo rubyiruko mu by'ukuri rukeneye ubwo bumenyi.
icyo ni cyo cyabaye cya mbere icya kabiri cyakurikiyeho yuko akarere kashatse amafaranga gafatanyije n'abafatanyabikorwa bako kugira ngo mu by'ukuri urwo rubyiruko rubashe kwiga rwihitiremo imyuga bumva bashoboye yabafasha mu kwiteza imbere ndetse akarere kagiye kabishyurira Minerval school fees kugira ngo babashe kugira ubwo bumenyi koko bige neza none igikorwa cyari kigezweho yuko barangije ayo masomo iyo barangije amasomo rero akarere kaba kagomba kubaha ibyo bikoresho nanone birabafasha kwinjira mw'uwo mwuga akaba ariyo mpamvu rero uyu munsi turiko ibyo bikoresho kugira ngo batangire akazi kabo biteza imbere icyo twabasabye mu by'ukuri ni ukubifata neza cyane yuko ibi bikoresho ni inkunga babonye kandi iherekeza bwa bumenyi babonye icyo tubasabye rero ni ukubifata neza icyo cya kabiri ni ukubibyaza umusaruro bakabikoresha kugira ngo mu by'ukuri bizabahe inyungu yaba bo ku giti cyangwa nk'abikora kandi bizahe inyungu n'imiryango bakomokamo abantu 142 b'urubyiruko ruvuka mu miryango itishoboye mu mirenge itandukanye igize akarere ka Nyabihu nirwo rwahawe amahirwe yo kwiga imyuga urw'igitsina gore rwihariye 65% mu gihe urw'igitsina gabo rwihariye 35%. Pierre Bihibindi, Energy Radio mu karere ka Nyabihu. Pierre Bihibindi, reka tugushimire cyane kuri iyo nkuru waduteguriye ndetse ukawumaze no kuyitugezaho. Mbibutse ko aya ari amakuru ya Energy Radio, aho mutwumvira hose ku mirongo yacu ya FM itandukanye, aba kuri 88 n'ibice 8, 93 ndetse n'107. Dukomeje rero n'andi makuru twabateguriye by'umwe muri iki gitondo, tukiri ku makuru akomeje kuvugwa hano mu Rwanda. Reka twerekeze kuri iyi nkuru ijyanye n'ubutabera, aho Kabuga Felicien uregwa ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi yahawe uburenganzira bwo kujurira icyemezo cy'urwego rwasigariyeho cyangwa se rwasigaranye imirimo y'inkiko mpuzamahanga mpanabyaha IRMCT ruheruka kwemeza ko hashyirwaho uburyo bwihariye bwo kumuburanisha. Ni uburenganzira kandi bwahawe ubushinjacyaha bwo buvuga ko kwemeza ko Kabuga atagifite ubushobozi bwo kuburana bibangamiye itangwa ry'ubutabera. Ku ya gatandatu Kamena nibwo IRMCT yatangaje ko hashingiwe kuri raporo z'abaganga Kabuga atagifite ubushobozi bwatuma burana ibyaha aregwa, ndetse ko nta cyizere ko ubwo bushobozi azabugira mu gihe kiri imbere kuko afite uburwayi bwo kwibagirwa. Icyo gihe urukiko rwemeje ko igishoboka ari ugushyiraho uburyo bwihariye bwo kumuburanisha busa n'urubanza rusanzwe nubwo butageza ku kumuhamya ibyaha ndetse no kumukatira. Ni umwanzuro wemejwe n'abacamanza batandukanye. Ibyatumye ku ya 13 Kamena ubushinjacyaha busaba urwego uburenganzira bwo kujurira icyo cyemezo bugaragaza ko kuba kitarubahirijweho cyangwa se kitarahurijweho n'abacamanza bose bigaragaza impamvu gikwiriye kujuririrwa. Kuri ubu rero Kabuga Felicien uregwa ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi akaba yahawe uburenganzira bwo kujurira icyemezo cy'urwego rwasigariyeho imirimo y'inkiko mpuzamahanga mpanabyaha arirwo IRMCT. Dukomeje n'andi makuru ariko nitse ngaruke twerekeze no hanze y'imipaka y'u Rwanda. Amakuru twabateguriye muri iki gitondo tuyerekeje hanze y'imipaka y'u Rwanda, naho mbahaye ikaze. Muri aya makuru reka tuyahere mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Igikomeje kuvugwa muri iki gihugu by'umwihariko nuko Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yavuze ko bagiye kohereza izindi ngabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hagamijwe gutsinsura umutwe wa ADF wagabye igitero cyishe abantu 41 harimo abanyeshuri 37, naho abandi bagashimutwa. Ni igitero cyagabwe mu karere ka Kasese ku wa gatanu, aho abantu bitwaje intwaro bishwe rubi abanyeshuri 37 harimo abakobwa 20 n'abahungu 17 babatemye ndetse bakabatwikira mu nyubako barimo no mu buryamo bwabo, nanone aho bivugwa ko bari mu kigo cy'amashuri. Umurinzi w'ishuri n'abandi bantu 3 nabo barishwe muri iryo joro muri ako karere. Ni mu birometero 2 uvuye ku mupaka wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.
ni igitero rero Museveni yavuze ko ari cy'ubugwari kuko abarwanyi ba ADF bahisemo kwibasira abanyeshuri badafite intwaro aho gutera ikigo cya gisirikare kiri mu kilometero eshatu vuye aho ngaho. Museveni yavuze ko muri aka gace cyane cyane nko mu gace ka Rwenzori amaze igihe kinini ntagenzurwa na ADF, ariko ingabo za Uganda binyuze muri Operation Shuja zabashije gutatanya uwo mutwe ubukorera mu matsinda mato mato mu buryo bwo kwihishahisha. Kubera ibi byose rero byabaye kwa gatanu w'icyumweru gishize, Museveni yavuze ko agiye kongera ingabo muri Congo nyuma y'iki gitero. Nanone hashaka gutsinsura ngo ADF yishe abantu barimo abanyeshuri 37. Mu yandi makuru nuko ministri w'ubanyi n'amahanga wa Mali yasabye ku butumwa bw'umuryango w'abibumbye bwo kugarura amahoro muri icyo gihugu MINUSMA bushyirwaho iherezo bidatinze. Ni ukuvuga ngo Mali yasabye ko ingabo za Loni zitaha. Mu ijambo yagejeje ku kanama ka Loni gashinzwe umutekano, uyu ministri Diop yashinje ingabo ziri muri ubu butumwa guhembera amakimbirane mu baturage. MINUSMA bibutse ko ifite ingabo zirenga 13,000. Ubutumwa bwayo bumaze imyaka 10 ariko zananiwe guhagarika ihohoterwa abarwanyi bagendera ku mahame akaze yitirirwa idini rya Isilamu bakorera abaturage. Abasirikare b'Abarusiya bagize umutwe wigenga ubu nibo bafasha ingabo za Mali, aho Mali yavuze ko abari mu butumwa bw'amahoro cyangwa se ingabo za Loni zo zataha kubera ko ntacyo zibafasha. Naho Perezida Cyril Ramaphosa yatangaje ko nubwo atari inzira yoroshye, bikenewe ko intambara y'Uburusiya na Ukraine ihagarikwa impande zombi zikayoboka ibiganiro. Ibi hakaba bibisabye Vladimir Putin w'Uburusiya. Mu yandi makuru twabategure nuko Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin we yerekanye inyandiko zari zikubiyemo amasezerano igihugu cye cyagiranye na Ukraine hagamije guhagarika imirwano, ariko ubutegetsi bwa Kiev bukayatesha agaciro nubwo yaramaze kuyasinya. N'amasezerano impande zombi zari zagiranye mu biganiro byabaye muri Werurwe umwaka ushize hajyanye n'uko Ukraine itagomba kugira uruhande rubogamiraho haba ku Burusiya cyangwa se mu muryango w'ubutabarane wa NATO, umuryango ugizwe n'ibihugu bitajya imbizi n'igihugu cy'Uburusiya. Mu yandi makuru nuko umunyamabanga wa leta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Antony Blinken ku munsi w'ejo nibwo yageze i Beijing, aba umwe mu bayobozi bakuru ba Amerika ugize urwo ruzinduko kuva mu myaka 5 ishize. Akaba ari mu ruzinduko ngo rugamije guhosha umwuka mubi by'umwihariko. Munyemerere nsoreza aya makuru twari twabateguriye muri iki gitondo. Ndabashimiye cyane mwese twakomeje kubana, mwakoze. Nshimira abatworeje ibitekerezo kuri page yacu ya Facebook, barimo Nyiranuye Jean Bosco, barimo Jado, harimo Makenza Rirurindo, Nziyonsenga ari Kabazungu, Gatulika Itanga Ishaka Protogene, Jean Paul Wase, Sami ari Kibangu, Edouard Girubwenge, Jean-Marie Vianney, hanyuma n'abandi batandukanye, Diogene Pamela, Paul Tuyisenge. Namwe mwese mwatwumvaga mwicecekeye, buri wese wagize uruhare kugira ngo amakuru agende neza, mwakoze. Ndabashimiye. Andi makuru ni saa 7, harabara amakuru ari buze kubagezweho muri ako kanya. Nge nitwe neza Leontine, ndabararikira gutega amatwi Energy Radio by'umwihariko nka radio y'icyitegererezo. Uko ibirunga bisumba indi misozi, niko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru. Abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo. Ayo yari amakuru mu Kinyarwanda kuri Energy Radio.